Twongeye kubaha ikaze nshuti bakunze mu mavuti online. Nizeye ko mukomeje kugira ibihe byiza, kuri mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye, mukomeze kudukurikira muri hirya no hino. Dushimire cyane mu mwamaje kwiyandikisha gukora subscribe nkuko mubimenyereye, ni ijambo rimaze kumenyerwa cyane n'abantu batandukanye. Ndabashimiye cyane rero mwese mwamaje kubikora, mugakora no kunzogera iri ruhande rwayo, hanyuma mugakora no ku ijambo ryanditseho ngo all. Aho ngaho yikozeho rwose notification, niyo dushyizeho ikintu uhita ubona ubutumwa bukumenyesha ko hari ikintu dushyize kuri YouTube. So rero nkuko mubimenyereye, dukunze kuganira n'abantu batandukanye bakaduha ubuhamya butandukanye. Turi muri ibi bihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, hashize imyaka 2026 Jenoside ibaye. Hanyuma rero hari abantu bayirokotse, tuganira nabo kugira ngo babashe kutubwira inzira y'umusaraba banyuzemo, babashe kutubwira ibyago n'amakuba bahuye nabyo n'uburyo Imana yabakijije muri ubwo buzima. Nkuko rero muri kubibona kuri kamera yo mu TV online, turi kumwe n'umumama agiye gutangira twibwira, hanyuma tuganire aduhe ubuhamya, tubwire inzira y'umusaraba ukuntu muri kiriya gihe yarabayeho. Watangira wibwira abakurikira mu TV online. Murakoze. Amazina nitwa Uwamahoro Claudine, ndi umumama nkuko babivuze. Njye mfite abana bane, abakobwa batatu n'umuhungu umwe. Ngira ngo tugiye kuganira uduhe ubuhamya mu gihe nk'iki ngiki, ku itariki nk'iyi ngiyi, itariki 8 z'ukwezi kwa kane, turi mu mwaka w'2024. Mu mwaka w'1994 muri iki gihe mwari muri hehe? Njyewe itariki 8 z'ukwezi kwa kane nari ndi hano hakurya i Nyamirambo rwa Mpara ya kabiri, aho bitaga Kanyonyombya. Niho iwacu, niho mu rugo. Ubundi amateka yanjye iwacu ni hano mu mujyi. Niho rero n'ubundi twari turi. Niho Jenoside yakorewe Abatutsi 94 n'ubundi yadusanze. Yadusanga turi umuryango wari papa, twari dufite abana bagera ku 9 iwacu. Nari ndimo hagati, ndi umwana wa 5. Nari nkiri mutoya rero, ariko ntago nari umwana cyane ku buryo ntamenya gusubiramo ibyabaye muri icyo gihe. Ariko nubwo byari bimeze gutyo, twebwe iwacu twagize ubuhamya butandukanye n'ubw'abandi bacikacumu benshi bagize. Twebwe Imana yaturinze mu buryo butangaje, kandi ntabwo yaturindiye mu nzu cyane nubwo tutagendagendaga. Ariko Imana yaraturinze, irinda umuryango wacu ko twaraho mu rugo, ndetse hari harimo n'umwana umwe wavuye mu muryango wa papa uko adata wacu. Nawe azi Kigali Jenoside iba ariho ari, nawe uko twari kumwe Imana yarahamurindiye. Mbega Imana yarinze umuryango wacu muri ubwo buryo. Yenda kugira ngo mubyumve, ntabwo ari uko ibintu bya Jenoside ntabizi, mbizi cyane, kuko jyewe nibuka ntabwo icyo gihe ntabwo twabitekerezagaho cyane ibintu by'amoko. Ariko njyewe amoko ndayazi cyane, kuko data yaje kugeraho aba umuntu unywa inzoga nyinshi cyane, kuko mama yari yarapfuye, ariko yatangiye kuzinywa na mama atarapfa, ariko nyine agezemo hagati na mama arapfa. Tuba umuryango ugize ibibazo kubera ubwo businzi bwa papa. Noneho bituma inshingano zimwe na zimwe nko kuturihira amashuri muri Kigali zigorana, murumva twari abana benshi. Nibwo buryo njyewe na mukuru wanjye dukurikirana, yatujyanye mu cyaro aho avuka tujya kwigayo primaire. Papa yavukaga mu Rutobwe i Gitarama, yari komine Rutobwe umurenge wa Mara. Icyo gihe yari secteur Mara Serire munini. Turahaba rero twiga primaire, niho twatangiye kumenyera amakuru y'ibintu byitwa ubwoko. Ntabwo twari tuzi ngo turi Abatutsi, ngo turi Abahutu, twebwe ibyo ntabwo twari tubizi. Noneho twajya mu ishuri aho twize primaire,
tukumva ngo baraduhagurukije ngo turabatutsi noneho tukagendera ku bandi bana barabo muri iyo famiye bo kwa data wacu twiganaga tukumva ngo turabatutsi tukabona duhagurutse turi nk'abana babiri cyangwa batatu mu ishuri ryose tukongera tukicara bakigisha amateka nyine yerekana abami n'ibiki ibintu wumva birimo gusesereza ariko twebwe tukibaza ukuntu duhura nabyo bituma bahora baduhagurutsa ntitubimenye twatahaga dukoze urugendo rutari ruto kuva ku ishuri kugera mu rugo rwafataga hagati y'isaha n'igice cyangwa isaha n'iminota 15 hagiye habaho igihe abanyeshuri bamwe twiganaga cyane cyane b'abahungu bajyaga baduherekeza batwirukankana badutera amabuye bakaduhimbira amazina ngo turabashoga ngo turi inzoka tugataha tukabibwira mu rugo nyine bageraho babona twabasize ko twaravudukaga tukiruka cyane bakatwihorera tukagera mu rugo tukabivuga nakundaga kuganira na nyogokuru nyogokuru nyine akatuganirira akatubwira ati 7 ati bagiye badutwikira ati nibwo buryo twahageze sogokuru amaze igihe gito yapfuye ariko nibuka neza ko batubwiraga ko yazize ingaruka z'inkoni yakubiswe muri icyo gihe ko yari yaramugaye ko bamuhondaguye cyane mu mutwe njyewe nahageze sogokuru amaze nk'amezi 3 bamushyinguye bavuga gutyo ariko nyogokuru yavuga ibyo bintu twebwe ntitubishyikire tugahora tugira amatsiko nk'abana tukicara njya nibuka mu gihe cy'iminsi mikuru kwa kundi mu cyaro batekaga inyama ku buri noheri kuri bonane ahantu nk'aho twebwe abana tukajya hariya tugakina twumva turi burya inyama n'ibintu nk'ibyo twasakuza cyane nyogokuru akaduhamagara akatwicaza agatangira kuvuga toya ati ntimugasakuze iki gihe cy'iminsi mikuru ni kibi nicyo gihe twagiye tubonera mu akaga mbese akatubwira ibintu nk'ibyo tukumva dufite amatsiko yo kubyumva ndetse nk'abana twe tukumva dufite n'amatsiko yo kubibona ariko akatubwira twumva tubwira ko bakubitaga abagabo abagore n'abakobwa ko babisimbaga nk'ahantu bakahaba bakabona batwika amazu nk'uko twajyaga nyine tunabyiga no mu ishuri noneho dukura ari ibyo bintu tuzi turiga twebwe twigagaho mu cyaro ariko imyirondoro yacu ikomoka i Kigali hano nyine mu karere ka Nyarugenge noneho turiga turakura tumaze gukura mu gihe cyo gukora ama examen njyewe njya mbyibuka dukora examen bwa mbere examen nationale ikizami cya leta nibwo ndibuka nari umuhanga cyane mu ishuri twaragiye turakora muri class ahantu twakoreraga n'abandi bana banyicaranya n'undi mwana wo ku kindi kigo wari umuhanga barambwira bati rero uyu mwana mubwirane nta kibazo abarimu badusiriveyaga umwe yari wo ku kigo cyacu n'uwaho tubona rwose baduhaye umwanya umwana dukora ibintu bimwe ndibuka njyewe nari nzi imibare cyane ndangije gukora imibare bafata urupapuro rwanjye barushyira abandi bana mbese mbona barabahaye abana bashakaga kubwira bakoporora ikizame cyanjye ariko ikintu cyantangaje igihe cy'amashuri kigeze mbona sinatsinze cyakora wa mwana twakoranye we aba yaratsinze kuko urumva ndwa ro ku kindi kigo twaramenyanye duhanahana amakuru numva birambabaje cyane kuko nari umuhanga cyane ntabwo nzi ndenga umwanya wa kabiri mu kigo nabwo twajyaga duhangana n'umwana umwe wari ufite mama we wari umwarimu aho ku kigo nuko ndasibira gusibira icyo gihe nyine byari ibintu byoroshye ndiga cyakora ku mahirwe ku nshuro ya kabiri ndatsinda kugira ngo wumve ko nari umuhanga amanota yanjye yasohokeye i Kigali hano muri Stade Regionale nari umwana wa gatatu muri Kigali kandi narigaga iyo mu cyaro imyigire yo hasi yoroheje bampa kujya kwiga hano muri Lycée Notre Dame de Cito rero mu gihe twagarukaga i Kigali ndibuka nibwo nari naratangiye urugendo rwo gusenga ariko nsengera mu bakarisimatike nkabasengeramo ariko numva nkunda Imana ku myaka 12 mu ishuri nicaranaga n'umunyeshuri umwe wari umuprotestani ariko wari umurokore pe iyo nibutse ubuzima bwe umwana antiza agatabo k'umutima w'umuntu ndagasoma nsoma biriya bintu byose na gatabo karimo inyamaswa zigenda zigereranywa n'ibyaha bitandukanye biba mu mutima w'umuntu
oh ngasomye numva mbonye ko umutima w'umuntu ushobora gucumbikira ibyaha cyangwa sukabyanga ntangira kugenda iyo nzira yo kwanga ibyaha numva nigana uwo mwana uko namubonaga nanone ko yari umuporoso ngewe nibwo nagiye mu bakarismatike numva ntangiye urugendo rw'agakiza nkunda kubwira abantu ngo nabonye aho abakarismatike basenderejwe buzura umwuka wera ahantu hitwa ikanyanza ku misiyoni noneho naje Kigali ndi muri uwo muryango w'abakarismatike nsinze nje kwiga nji wacu mu rugo kuko n'ubundi buri vacances twarazaga ndende ariko noneho biba n'amahire nza nsinze ikizame cya leta noneho ngeze Kigali dukomeza gusenga gutyo mu bakarismatike na mukuru wanjye wa wundi we umwaka ushize niwe yari yaratsinzemo kuko yageze bamuhindurira ikigo bamujyana ku kindi ndaza nsangarangije umwaka wa mbere nanjye ntangira mu wa mbere wagiye mu wa kabiri tukira aho nshaka kuvuga ku guhamagarwa ninjira mu itorero rya Pentecote nibwo twajyaga tujya gusenga nyine mu bakatolike tukagira igihe cy'isengesho ry'abakarismatike rwose nibuka ko nasengaga nari umwana utaragize ubundi burara murumva imyaka 12 mu cyaro ukiri umwana mutoya utazi ibindi bintu byamva he najya he rwose nta byaha byinshi nishinja guretse ibyo by'abana noneho nibwo twagiye mu bakarismatike numva ngiye nkomeje gutyo ubuzima bwa Kigali nari ntarabwinjiramo noneho njye na mukuru wanjye tukajya twicara munsi y'inzu turi kumva umuhungu twari duturanye nyuma kupangu twegeranye ari kubwiriza ubutumwa yajyaga ageza nimugoroba agasohoka akavuga ijambo ry'Imana akarangurura twe tukicara munsi y'inzu turi kumwumva nawe aratubona yajya amara kubwira abo bantu bo mu rupangu nyine n'abo bantu bahegereye akaza akatwegera akatuganiriza ijambo ry'Imana natwe tukamubwira ko dusenga Bikira Mariya numvaga ngira rwose Bikira Mariya azagaruka akantwara mu ijuru numvaga mbifite mwibyiringiro bikomeye ariko aza kutuganiriza ijambo rivuga ko Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo nta uzajya kwa data atamujyanye noneho mubaza kubya Bikira Mariya ninarinzi ko umubyeyi azatujyana aravuga ati ya umubyeyi Imana yamukoresheje umurimo mwiza abyara umwami Yesu Yesu niwe nzira numva ngize amatsiko yo kwizera Yesu aratubwira ati noneho ejo mu gitondo muzaze tujyane gusenga basengaga niba ture hari Nyamirambo mu kivugiza saa 12 kugera saa moya abakozi bakajya ku kazi abanyeshuri bakajya kwiga abandi bagasubira twatangiye inzira yo gusenga amapantekote muri niba ture njyewe na mukuru wanjye turagenda tugezeyo twumva ijambo ry'Imana numva ndabikunze kurushaho numva nsobanukiye ko Yesu ari we nzira numva nsobanuye ko yapfuye akadupfira akamena amaraso ye kugira ngo tubabarirwe ibyaha n'utwaha duto twose utwo gukora mu nkono utwo gukina sinkora imirimo bantegetse ndatwihana numva bayi mu rukore mwiza ntangira urugendo gutyo ariko tukiga nyine muri uwo mwaka wa mbere wa secondaire njyewe nibwo jenoside yabaye twigaga muri kondisi igoye kubera bwa buzima bwa papa noneho twari dukubisemo ikindi kintu ndumva icyo gihe hari muri 1993 kuko twatangiye ibyo gukizwa turi muri vacances dutangira 93 aribwo nagiye muri secondaire turabarukore dutangira ntangirano rero kwiga n'ibibazo byinshi cyane kuko hejuru ya bwa businzi bwa papa hiyongereyeho kutwanga ko twabaye abarukore aratwanga cyane yadukubise inkoni nyinshi n'ubundi twari dusanzwe twicwa n'inzara kubera icyo kintu cy'ubusinzi yakoraga amafaranga yose akayanywera akarangira agashira mu kabari agasengera abaturage bose duturanye agataha mu rugo nta mafaranga afite akaduha nk'ibyo kurya bamuhembaga buri cyumweru aho yakoraga akaduha ibyo kurya icyo gihe kuwa gatandatu tukarya no ku cyumweru tukazava nko kuwa mbere tukageza nko kuwa gatatu tutarongera kubona ikindi turya twakenda gupfa tukabona rongera atahanye nk'utundi tuntu dukeye gutyo rwose hari igihe twaryaga nka kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru natwe ubwacu ntabwo twari tuzi formule y'imibereho y'umuryango rero mu by'ukuri nigaga muri iyo kondisiyo igoye ariko Imana iratwiyereka Imana igira inzira nyinshi igenderera mu mwana w'umuntu Imana iratwiyereka turakizwa ngiye na mukuru wanjye wadukurikirana na musaza wacu wundi umukuriye utarabashije gukomeza amashuri kubera icyo kibazo cy'ubuzima bw'iwacu nawe duhita dukizwa neza dukizwa twumva ubuzima bwo mu isi nta kintu na kimwe butubwiye
ibyacu ari ukujya mu ijuru. Ni nayo mpamvu nababwiye ngo njye twebwe dufite ubuhamya butandukanye n'ubw'abacikacumu benshi, kuko muri Jenoside ubwo abandi bahahamuwe n'urupfu bajya kwihisha bagira gute, twebwe twakiriye ko ubuzima bwo mu isi nta kintu na kimwe buvuze uretse kujya mu ijuru. Bityo rero twakiriye ko kutwica biraba ari ugusoza bwa buzima bwo mu isi twigire mu ijuru. Byatumye tubigenda tubibinya, tubona urupfu nk'irembo ritugeza mu ijuru. Murumva bitandukanye n'umuntu uri bufata igihe cyo guhangana no guhunga urupfu. Twagumye aho ngaho iwacu, ariko reka ntaragera aho ngaruke kuri zitariki 8 cyangwa se 7 nk'uko twazivuze. Mu gihe twari tukiri muri ubwo buzima ndabyibuka, nabwo hari mu minsi ya Pasika, kuko Pasika yari yabaye ku itariki 2 cyangwa 3, imyaka ibaye myinshi hafi aho cyangwa enye. Noneho Pasika yabaye kuri 3, mukuru wanjye uwo nguwo we yari yagerageje gutegera ikirenge mu cya Kristo arabatizwa mu mazi menshi hariya mu gakinjiro. Amaze kubatizwa turagenda dukorera umunsi mukuru aho ngaho haberaga icyumba cy'amasengesho muri kompanyi batiseri. Dukora umunsi mukuru turishima, dutashye dusanga papa yadutanze kubimenya. Cyabaye ikibazo gikomeye cyane kumva ko twataye idini ye kubatizwa, nicyo cyakonfirimye ko twataye idini. Papa aratwanga, aradukubita, atubuza kurara mu nzu, turara haruguru y'inzu. Mbese ubuzima bubi, ariko twe kuko twari twarakiriye ku buzima bwo mu isi ntacyo butubwiye, twaraharyamaga bugacya tukazinduka tukajya gusenga, akajya kubyuka asanga twafashe imyeyo, twakubuye, turi abana beza nta kibazo, abajya ku ishuri tugahita dufatiraho tukagenda, nta byo kwibuka ngo twaburaye. Twari turi muri ubwo buzima. Ariko nyine iyo minsi ingahe yanyuzemo kubatizwa kwa mukuru wanjye Pasika, niyo minsi yo kugira ngo indege ihanuke. Twari mu buzima ntasobanurira umuntu ngo ni ubuhe, ariko twebwe tukaba turiho dushima Imana ko yaduhaye ubuzima bwiza tuzabamo mu ijuru. Nicyo gice twarimo. Mugoroba umwe rero papa arataraza asanga twicaye mu mbuga, tubona ari gukoma ku matako avuga ati ntabwo turapfuye turashise. Tuti se habaye iki? Aratubwira ati indege Habyarimana irahanutse. Twebwe kutubwira ibyo bintu n'isi twarimo byari bihabanye. Ariko ntaragera aho ndibuka muri 90 ngaruka inyuma gatoya, ubwo inkotanyi zateraga tubyumva ko zateye. Ndibuka ko habayeho ibintu bikomeye, urumva nari umwana mutoya, ariko ndibuka ko nabonye ibintu bikomeye. Twaraye twumva amasasu menshi cyane avuga, ndetse aho turyamye mu nzu tukumva nayo ma etage yari ari mu mugeri kugenda riduka turindira ko bari bugere ku nzu y'iwacu. Ndibuka twagize ubwoba bwinshi, ibintu twakoreye mu cyumba ntabwo ari ibyo wavuga, ariko buri muntu wese ubwoba bwarazaga akabirangiriza aho ari. Bukeye mu gitondo tubona amazu arahari, tubona nta kintu umujyi wabaye, baratubwira ngo ni amasasu yavugiraga i Nyagatare mu Mutara ngo ni inkotanyi zateye. Kumva turatangaye, nibwo twari twumvishe ibintu by'amasasu byinshi. Noneho nibwo urebye Kigali bakangutse nk'abo b'iwacu batagiye mu cyaro, nabo bumva inkotanyi basobanuzana ibiki, ni abatutsi bagiye kera rwose bakuru bacu b'i Kigali, nta kintu cy'amoko wabonaga bari bazi. Natwe twayabwiwe n'icyaro, mu cyaro burya ariko n'ibintu bizamuka cyane. Noneho icyo gihe ndabyibuka nibwo bahise bakora amabariyeri mu mujyi, batangira ibintu byitwa amakuvurefe ngo saa 12 hatangira kuvuga ko abajya mu ntara bagomba kuza bafite icyangombwa. Sinibuka neza uko cyitwaga, ariko umuntu akagenda afite icyangombwa kimuzana mu mujyi, ndetse abantu benshi bari mu mujyi batahavukaga baracyurwa. Njya mbyibuka icyo gihe bakora umukwabo urugo ku rundi. Impamvu mbyibutse icyo gihe nibuka ko nabwo papa yagize ubwoba bwinshi, ndetse ashyiramo mukuru wacu wari umaze kuba inkumi ubwoba, wakurikiraga umuhungu w'imfura. Amushyiramo ubwoba cyane, amumvisha ko abo bantu nibaza bari bumugirire nabi. Ndibuka akantu kanguye matwi numvise, nuko numvaga ko bashobora gufata abana b'abakobwa
ngo ku ngufu ariko tubona yahangayitse tubona ari mu bitabo tubona ari gushaka ibyangombwa abafite ibyangombwa atangira kubabwira ngo ntibabyerekane njyewe nabonaga ari filime iri gukinwa ariko ayo makuru nsubira kwiga mu cyaro nyafite ndayabana nyuma yabwo mu cyaro ndibuka nibwo twaje kumva ngo ibintu byo guhamba imitumba ngo bagiye guhamba Rwigema murambo wa Rwigema nyuma y'icyo gihe tuza kumva ko habayeho igihe habayeho umwero w'ibijumba umuntu akabyikorera akabijyana mu isoko igitebo cy'ibijumba neza bukagoroba atabonye umuguzi bakabimena mu isoko bagataha tukajya twumva bavuga ngo ni amagufa ya Rwigema donc ukumva ibintu binyura reba na amagufa y'umuntu wapfuye bahambye tuzi bamuhamba ku mitumba ukuntu ibijumba bihindutse amagufa ye hari imvugo mu by'ukuri umva zidasanzwe rero icyo gihe nibwo papa yaje avuga ngo indege habyara imana irahanutse hari hamazeho n'iminsi ibintu by'amashyaka tukumva ngo muri gare ngo igisasu cyahaturikiye ngo gare garerutsiyeri yo mu mujyi k'imodoka ngo yahiye ariko twebwe kubera ko twari turi mu buzima bw'ubukene ntago twari twarabashije kumenya ibintu byinshi icyari cyarabaye nasanze imana iteguramo inzira zitandukanye nuko papa uko gusinda amafaranga kuyanywera agasengerera abaturage bose baramukundaga nk'umuntu ubasengerera icyo kintu cyaraturinze bituma umuryango wa Fideli nta n'ubundi ntacyo tugira amafaranga yose yashiriragaho Fideli ni umuntu wasengereraga umuhisi n'umugenzi mukabari nyine yaruhukaga amafaranga yose amushizemo umva n'abahungu bari interahamwe kubera ko banyoye inzoga ze bose ntibagira icyo badutwara kugeza ku mugabo umwe twari duturanye rwose uruhavu rwacu rwariwe yari umugabo wabaye umusirikare icyo gihe jenoside itangira yarakivuyemo ari mu rugo ariko azi imbunda icyo gihe yari umuseriri ndetse baza no kumuha imbunda sino batangaga muri karitsiye twe tukumva nuko yari umusirikare tukumva nuko yari umusevire ntabwo twiyumvishaga kuba interahamwe icyo byari bivuze urumva twiberaga mu rugo nta byinshi twari tuzi noneho twebwe nubwo ikintu cyadutangaje jenoside irangiye twibajije ukuntu twamubanyeho kandi yari umuryango yanga igihe cye cyose ndetse njya nibuka papa yaje kubwira abantu bafite amarangamuntu bose ngo bayahishe bajye kuzana ibyangombwa kuri uwo mugabo arabibasinyira bitagira ubwoko ntabwo uwo mugabo yigeze n'umunsi umwe aza kutwica ku buryo twebwe jenoside yanarangiye tutaranamenye ko ari interahamwe twaje kubimenya nyuma ko yagiye mu ikaritsiye yo mu Biryogo yica abantu benshi cyane ngo barenga ijana ariko tw'Imana iraturinda ni muri ubwo buryo twabayeho tukigumira aho hanze mu rugo ibyo abaturage bakora twarabirebaga byose njya nibuka uwo muhungu witwa Pierre watubwirije ubutumwa twavaga mu rugo tukajya inyuma nyine ku rupangu twegeranye tukicara mu nzu tukamusura ariko igihe kimwe dutangira kubona ko ibintu bikaze bimaze nk'ibyumweru bibiri aratubwira ati rero bashaho murekeraho kuza hano ati bantu bahubwo barajya mu cyumba bakituka bari bene wabo babanaga bari baraturutse ubutare bakituka bakavuga ngo babaza gukora iki ngo bazadukururira ibibazo bitubwe tuvuga se tuzabakururira ibihe bibazo aravuga ati rega mwebwe isaha n'isaha bicanyi bazaza kubica rero baramutse babasanganye natwe aha twumva nibyo turavuga oke reka tuzigumira iwacu noneho tukajya tubona bava gusahura ibintu byo kumumena tukumva ngo n'abatutsi baho bishwe bakaza bikoreye ibintu byinshi intebe bikadutangaza tukavuga tutari kwa abantu bagira ubwenge barumva ngo umuntu bamwishe we bajye guterura ibintu byiwe none se niba umuntu bamwambuye ubuzima bo ni ibiki ku buryo bumva bakeneye ibintu ntitwumve rwose ibyo bintu uwo muhungu witwa Pierre yaje kugeraho neza bene nyina bamumerera nabi yaranejeje nuko atabayeho bamumerera nabi baravuga bati niba udahagurutse ngo ujyane natwe gusahura ntabwo tuzongera kuguha ku bintu twasahuye umuhungu arababwira ati genda umurokore ndi umukristo ntabwo nzigera njye ibintu mwavuye gusahura by'abantu bambuwe ubuzima umuhungu agumaho yakira ko inzara izamwica noneho twebwe kuko twari famiye ntitwaburaga uburyo tugenda tubona utuntu n'utundi hari ubwo papa yagendaga abo bantu bafite uburenganzira bakamuha nk'amafaranga 200 y'icyo gihe yari menshi tugatuma gahungu
twari dufite kari gatoya mu rugo kari gafite hagati y'imyaka 10 na 11 gutyo ntibuka kakagenda kakagura porici tukarya kakagura udushyimbo hari igihe twafataga ibintu by'inkwi hafi aho bakasa kakabijyana kakabigurisha kakazana mva karadutunze muri icyo gihe ariko nyine ibiryo biza kugeraho birashira ubwo buzima burakara turya utuntu tw'uduteke twaraho mu murima turya ibibabi byatwo turya amateke yatwo turya inguri zatwo twurira ibiti by'amapapayi duhanura amapapayi ahiye turarya amabisi turayatogosa mbese abantu bariye n'ibitaribwa ariko twe ko n'ubundi twari twaramenyereye inzara iyo twafataga kandi iminsi itatu yarashiraga tukumva ubuzima burakomeje donc twe twari twarabaye mu buzima ukakaye ikindi ndibuka ko hageze igihe karitsiye yacu baravuga ngo abantu baho ntago bakoze akazi kuko bagomba kugakora baratangira baraza bakura papa na basaza bacu mu rugo ninjoro bakavuga ngo nibaze ngo bajyane ku irondo ryo kurinda umwanzi ariko papa akaba we arabisobanukiwe ko bafite imitima mibi agatekereza ko bashobora kuzabatsinda kuri ayo marondo cyangwa bakabatanga noneho bagasohoka mu rugo bagashaka abantu bitsimba nko haruguru y'urugo ku buryo nibaza kubareba tubabwira ko bagiye ariko ntibaje ku mabariyeri kuko papa yarabyumvaga umwuka uri hirya no hino we ntago yari umurokore mwabyumvise nta wundi mwuka yari afite noneho bamara igihe babigenza gutyo n'igihe kigeze batangira tutangira kujya tubona izindi ntera hamwe tutazizo muri karitsiye ziza zigafata imiryango njya nibuka umugabo wari utuye ruguru y'iwacu ingo nkenye witwa Gisaka Gisagara aho ngaho bamushorera baramujyana batubwira ko bajyanye n'abandi babajyana nanone hepfo y'iwacu hari hegera akasuka amazi hari ikibuga abana bajyaga bakunda gukiniraho twumva amakuru ko bamusabye kwicukurira bamutaba areba twumva biratubabaje ariko noneho twe tukumva turi gusengera abantu bose bari gupfa ngo babe baba barukore imana izabajyane mu ijuru igihe kimwe ndabyibuka nigeze nturuka mu rugo nanjye murumva nari umwana mu by'ukuri nari mutoye nza gutoroka iwacu numvaga mfite amatsiko yo kumenya ibibera hanze twe twari mu rugo ntago ubwicanyi bwariho ndengakamere ntago twebwe twumvaga tubuzi cyane noneho nza kuhava nyura mu kayira kwa ruguru y'iwacu kwa mungo karagenda kampingutsa kuri kaburimbo umutima wanjye warambwiraga ngo ningende ngere mu biryogo ku baturanyi baho musaza wacu mukuru yaracumbitse mvuga ngo yenda hari dushobora kuhakura ikiro cy'umuceri yaba we mu rugo yarataraza mu rugo noneho ngeze kuri kaburimbo mbona mbonye imirambi iryamye numva ndikanze hirya hari bariyeri mbona bafatiyeyo undi musore mbona baramukubise ikibatiri cy'umuhoro yitura hasi mbona undi araje amuhagaze hejuru ararashe niho ubwonko bwanjye bwakangutse tujya twabona ko hariho ubwicanyi bukomeye mita nca mu tundi tuyira ndakata ngaruka mu rugo ndaza ndababwira ntimumenye ibintu biri gukorerwa hanze agahinda kabica nimwiyeze twitegure urupfu rwo ruriho ariko impamvu twakundaga kwiyeza mbere ya jenoside gato twarasengaga imana ikavuga ibintu bikomeye ko muri iki gihugu hagiye kumeneka amaraso menshi kavuga ko mivu y'amaraso izatemba bakavuga ko bamwe muri twe bagiye gutaha bakavuga ko uyu mujyi uzatwikwa n'umuriro nibwo twahise tubisubiramo turavuga tuti kweri burya amaraso arimo kumeneka noneho turicara tuza kumenya ko hari n'abakristo bamwe bishwe twasenganaga famiye y'urugo twasengeragaho tuza kumenya ko bishwe noneho twumva nyine turi mu gihe kibi ariko twe twumva dukomeje umurongo wacu wo kwitegura ko ari ugupfa tukajya mu ijuru intera hamwe zanyuraga iwacu hari akayira kambukiranya inzira utazengurutse ndibuka igihe kimwe ziza zishoreye abantu zimanuye zigiye kwiciraho hepfo aho hari hameze nk'iseta kuko bageze n'igihe abo biciraga kuri kaburimbo bakabamanura
bakabicira hepfo y'iwacu byari byaramaze gukara none interuro umwe zirirwa zigenda cyane natwe tutakidegembya cyane mu baturage dusigara dukunda kuba twicaye dutuje noneho bamanuye abantu bo kujya kuhicira twumva induru ziravuze ndetse bashorera umuntu bari bari kurikije n'imbunda tubona ko bagiye kumurasa muri urwo rwego rw'uko twe tutakundaga kwika gutinya cyane urupfu dusohoka dukurikiye tugiye kureba inyuma haba hari izindi ntera hamwe zihita zinjira mu nzu duhita tugenda twicara mu cyumba dutangira gusenga tubonye igiye kwinjira mu cyumba musaza wacu umwe arasohoka ahurira nayo muri salo tugira musaza wacu muremure cyane usumba pasiteri uko mwamubonye noneho batangira kumwaka irangamuntu kubera ko bari bafite ibyo bipapuro rero bitanditseho amoko njyewe ndumva nibuka ko niba bari baratwandikiyeho ko turi n'abahutu batangira kuvuga oyasha nta muntu utureshya gutyo urabona ukuntu nkwitegereza hejuru yanjye atangira kumubwira amagambo nk'ayo aramubwira ati njyewe ndi umwana w'imana asa n'umuziriye ntiyakomeza ngo aze mu cyumba afata igipapuro abona cyasimweho n'umuserire bemera ufite imbunda arambwira ngo ubwo ari mbonigabo wabasinyiye nimwakire ibyangombwa byanyu tubona aragiye twebwe tugumaho wa mukobwa kwa data wacu we yari afite akantu kameze nk'ihahamuka kuko hari umuntu umwe bamwiciye iruhande bamukubise twa tuntu bari bafite tumeze nka twa nyirabunyagwa sinibuka ukuntu batwitaga nuko bari baramwiciye umuntu iruhande ndetse nawe baramuryamisha ngo bamwice icyo gihe yari ari mu baturanyi atari mu rugo birangira aho agize ubwoba bwinshi yiroha munsi y'igitanda ariko tumukuramo turamukomeza turamubwira tuti ibyiza ni ukwezwa ugatunganya ubugingo twapfa tukajya mu ijuru kuko urabona ku iherezo ry'abantu benshi ryaje riri mu maso yacu turi kuribona nuko uwo musaza wacu rero abavuganye niyo ntera hamwe izindi zakurikiye abantu bagiye kwicwa nawe aragenda ntiyatugeraho mu cyumba ntekereza ko icyo gihe nicyo twitwumva dusa naho twasatiriye urupfu ariko narwo urumva nta birebire byatubayeho niyo mpamvu nkubwira ngo twe imana yaturinze mu buryo butangaje yaturinze no kugera ku myobo y'urupfu nk'uko abandi bagiye bahagera aragenda tuza kumva ko ba bantu babishe babatabye muri ibyo byobo byaraho hepfo twe nta nubwo twari tuzi ko n'ibyo byobo bihaba mu by'ukuri ikintu gitangaje reba ahantu twari dutuye hano hakurya haruguru y'amashuri ya sezike inkotanyi zaraha urusasu rwari urujya n'uruza mu Kigali nirebera bahoraga babombarida ntekereza ko ni nawo muriro Imana yajyaga itubwira kuko twajyaga tubona ibisasu biza kwirebera aho kiguye kigatwika n'ibindi byambutse byari gutyo byari urujya n'uruza ariko rwose mu kuri nyako nta makuru y'inkotanyi twatangiye twe kuzumva iyo ntambara ikaze ya jenoside iya mbere y'icyo gihe batera byaharangiranaga no kumva ko inyenzi zasubijwe inyuma y'inyeshyamba ndetse rwose njya mbyibuka njye numvaga nifitiye amatsiko yo kubona inyenzi bavugaga ngo ifite umurizo ngo ifite ibitwi ndetse bakagerekaho ko zizatubaga ubwo bwoba nabwo bukaba buhari bwazo ariko nubwo bwabaga buhari twebwe twumvaga nazo ni ziza zikatubaga tuzajya mu ijoro ariko zo bakerekana ko arizo ziri kwica urupfu intera hamwe ziri gukora ayo makuru yaravangavanze gutyo nuko noneho rero nibwo ibintu bikomeje gutyo nibwo noneho batangiye kujya bifashisha ngo intera hamwe ziva ku karambo karambo mu by'ukuri nari umwana sinari impaza ayo makuru twayumvaga gutyo cyakora ngo niziva igikondo gikondo ho nari impaza noneho intera hamwe zitangira kujya ziza zikica umuryango ku muryango ndetse bakora liste ndabyibuka papa aza kubona kuri iyo liste twebwe tuzapfa ku wa mbere ukindi cyumweru yayibonye ari nko kuri uyu wa mbere abona ukuntu babakurikiranije abona ko n'umuryango wa Fideli naho bazawugeraho ari ku wa mbere tuza kumva umuryango umwe bahereyeho wa ruguru umusaza bitaga Bishyoza hari ndibuka gutyo bamwicanye n'umugore we n'abana batandatu abakobwa be bari bakuze ngo babaruha muri toilette baragenda n'abandi tutabashaga kumenya amazina yabo njyewe kubera ukuntu ko kuba mu cyaro hari abantu benshi cyane ntari nzi amazina bagenda bapfa gutyo noneho bigeze ku wa kane w'icyo cyumweru
turindiriye gahunda yo kuwa mbere natwe ngo bazaze barangize umuryango wose, nibwo iryo joro ryabayemo amasasu menshi cyane. Twumva induru nyinshi cyane zivuga, twumva ibihiriri by'abantu bagenda. Twe twaramenyereye ko ari igihe kibi, tukagira ngo nizantera hamwe ziri kugenda zitwara abantu. Mbese twumva ibintu byinshi, twe rero kubera ko twe twarakiriye urupfu, nta na gahunda yo kugira aho tujya twari dufite. Icya mbere twaravugaga n'ubundi no kugenda ni ugupfa. Twiha igisubizo kivuga ngo tuzapfire mu nzu. Kuwa gatanu mu gitondo, papa arazinduka cyane, ajya hanze araza aratubwira ati mwogacwa mwe, ati inkotanyi zateye hano muri iyi karitsiye zije gufata aka gace, none intera hamwe zageze ubwoba, nizo zaraye ziruka. Twumvaga dute, twumva twebwe n'ibisanzwe, niziruka zifite iyo zijya twebwe tugumyaho. Rwose ndabyibuka haciye nk'isaha imwe nka saa kumi n'ebyiri, mukuru wacu abayigiriye haruguru y'inzu hateye y'amashyiga, batangiye kwitekera agakoma ngo tunywe. Twari dufite ifu y'ibigori, sinzi umupolisi wari uziranye na musaza wacu araza aza kumwikoreza ku gafuka ngo akamujyanire mu rugo. Aramubwira ati nugerayo bagukatireho nkeya, muha n'inyama. Ntitwabaga tuzi ngo zabereye he, amuhaho kuri izo nyama. Donc agenda nk'umukarani kumupasiteri yavuze, ariko bamuhaho ibyo kurya. Noneho icyo gihe abyuka yitekeye agakoma ngo tumwe. Noneho uko asohotse mu nzu ajya haruguru y'inzu, urusasu rugakubita rukagwa inyuma ye ku nzu. Uko avuye haruguru y'inzu yinjira mu nzu, urusasu rugakubita, tubona ko hari nk'umuntu uteganye n'umuryango w'iwacu. Tubona ko ibintu bikaze, duhita dufata twa dukwitu twimurira mu nzu tujya gutekera mu nzu. Ibyo kwibuka k'umwe tugenda twebwe ibyo ntitwari tubirimo, icyo yari ahunze yari ayo masasu aguruka atyo. Nubwo twari twimura amashyiga haruguru y'inzu, ubundi twatekaga mu mbuga kandi hari hiteguye irebero, twajya kumva twumva amasasu shyu aduca ku mitwe. Nubwo turimura twishyirira mu nzu, cyakora papa akomeza kubikurikirana, nyiraza kumenya ko nyirizina Inkotanyi. Papa we yari yaramaze kuzisobanukirwa uko zirukaga, nubwo ngira ngo nuko yari yarabaye umusinzi cyane yabaga afite amakuru. Aratubwira ati mujye mu nzu mwikingirane, nitugira imana izi interahamwe zigatsimbuka zikagenda, Inkotanyi ntacyo ziri budutware. Nibwo twatangiye kumva ijwi ry'uko Inkotanyi ntacyo ziri budutware, ariko twe twakira ko ari ugupfa. Ikintu ndibuka twakoze icyo gihe, twaratetse ibintu byose biri aho mu nzu, turateka turabwirana tuti rero gupfa ushonje biratinda, ariko iyo umuntu ahaze ngo apfa vuba. Turarya we, turarya ibintu byose biri mu nzu, turakomeza turateka, turarya umuntu wese ararya, turahaga inda tutari duherutse muri icyo gihe cya Jenoside. Urumva byari bivuye mu kwezi kwa kane, bimaze gufata mu kwezi kwa karindwi. Mu by'ukuri habereyemo ibintu byinshi utarondora ngo urangize, kuko ndibuka ko twe twageze aho turi igihe bitwajya dufata amajerikani saa kumi tukaza kuvoma hano hasi amazi, umva tugahura n'abasirikare tukikorera, wabaga wikorera atakureba. Mbese twabayeho ubuzima bumeze nk'ubw'abantu bihebye ubuzima, ariko Imana iba ifite umurongo izaturindiramo. Mu by'ukuri rero ndasa n'uri kugana ku musozo. Urumva Inkotanyi zari zimaze kugera mu gace, ngo zari zimaze gufata kano gace ka Kivugiza, zimanutse hasi kugira ngo zibohore n'abaturage. Bari barabimenye ko hari abaturage batarapfa, bari barimo muri kano gace k'iwacu munsi y'umumena. Noneho birangiye icyo gitondo, rwose bwari bukiri kare nka saa yine, papa arongera arasohoka amenya amakuru ahari, yarasohokaga agasigaho akagufuri ku muryango twakingishaga agapata, urumva rwo ruciriritse. Noneho abona umusirikare ariko utambaye nk'abo twari tumenyereye, wambaye ipantaro ya simoko hejuru yambaye agapira, arambwira ngo muzenga ukingiranyemo iki aho ngaho. Arambwira ati ni abana barimo, yagize ngo ni abana batoya, kandi by'ukuri abenshi twari bakuru. Umva nangeze muri segonderi, hejuru yanjye hari abana batanu. Nuko ubwo rero nibwo arambwira ngo noneho ngo nawe ntujye kure, ngo tubanze imirwano yigire hirya gatoya, ku mugoroba turaza kubambukana turakura aha hantu hari imirwano.
papa arasatubwira ati mvuganye n'inkotanyi ati kandi batubwiye ko bari butujyane tukava hari imirwano tutangira kumva ya makuru y'uko inkotanyi ziri butubage biri bushire turamaze none se ibirizo n'amatwi urabibonye aratubwira toya ati n'abasirikare nabo bari kurwana nibwo twatangiye gukanguka twumva ko inkotanyi burya ari abantu bazima ndetse bo bafite gahunda yo gukiza umuturage kuko abandi barirukiraga nta n'undi bakizaga nuko tugumaho nyine ndabyibuka imana ikindi gitangaza yankoreye muri uwo munsi byagejeje mu masaha 14 baduteguje ko turi bugende nambara imyenda yose nari ifite mu nzu ndayambara nyirundaho nk'imyenda 9 turicara turindira ko baduhamagara yikumva numva kantu gatoye mwibati kikubita mu itako numva ni nk'ikintu kiguyemo ndebye nsanga ni isaso ariko imana ikora igitangaza ntiryapfumura itako cyakora ubushyuhe bwabyo bwivangana ya myenda yose nambaye numva ndarembye nyikuramo nsigarana nk'itatu akandi kantu nibuka nanyuzeho uko kuntu nacomotse ngenda i Nyamirambo nigeze nabwo gucomoka nza hano hasi mu cyumba ati hari mama wacu hari mama wacu noneho numvaga bo batarabuze ibyo kurya nkatwe nza numva afite sije yo kuza kureba ko hari ikintu bafite twanyuraga mu tuyira iyo wumvaga imirwano cyangwa se intera hamwe zihugiye ahandi hantu ndaza ndahagera mpageze nsanga barimutse kera mu cyumba ati habaye imirwano cyane urumva ni muri santri y'inkotanyi n'intera hamwe zitava nsanga ahubwo hacumbitsemo umuhungu wabakoreraga wabaye intera hamwe iby'ukuri koko nsanga imifuka y'imiceri yateretse imifuka y'amasukari njyewe nibwira ibyo ntabwo ako kantu nakarenga kuko imana yabanye nanjye ariko kandi nanahamya ko ndi umukristo icyo bitako umukristo bimaze ndabyibuka yari afite imbunda niwe wari uhagarariye itsinda ryagemuraga abasirikare babo musanga mu nzu ndamubwira yo narinje kureba ko kwa tante bagihari ngo mbabaze ko hari isukari babonye ndumva bari bafite umwana wakoraga amajerwa ariyo mpamvu nabatekerezaga aho ibyo kurya barangije arambwira ati nyine baragiye we rero mba ndi imboga yigemuye yizanye arambwira ati vuba hariya mu cyumba ese mu cyumba kugira ngo tati nawe urabyumva ndamubwira ntabwo bishoboka ndi umukristo arambwira ati ihute nta kintu tuvugana ndamubwira ntabwo ibyo bintu nabikora njyewe ndi umukristo ashyiraho ingufu mbona isura irahindutse mbona abaye nk'igikoko kuko nari muzi nari muto pe ndumva icyo gihe hari nari mfite imyaka 15 twararwanye guhera izo saa 5 turarwana turagundagurana hasi hejuru umuhungu ni mukuru nanjye urumva nari umwana muto ariko muri njye niyumvagamo ko nta byaha ari bunkoreshe nabonaga ari wo mugambi afite yewe cya kintu cyo gutinyuka urupfu twagize ahari yenda abandi bari kugira ubwoba kuko yarazanaga imbunda akaruma agashyira imbere yanjye nkamubwira ntabwo ndase uraryamana n'intumbi njyewe ntabwo ibi bintu nabikora ndi umukristo yankangishije ibishoboka byose ariko mwereka ko ibyo bintu bidashoboka saa 9 zigeze imodoka igemuye ibiryo by'abasirikare birahise biramushobera yari afite uburenganzira bwo kunkingira na kongera akagaruka mbese yari afite uburenganzira bwo gusiga nyiciye mu nzu ntabwo umuntu yapfaga ngo agire icyo hagire umubaza ariko imana ikora igitangaza numva urakinguye arambwira ngo ngaho isohoka ugende ndasohoka kuva ku muryango kugera aho amarembo yabo ari hari hari mu mwanya nagiye mvuga ngo mana wakire ubugingo bwanjye nari nzi ko agiye kundasa nkagwaho mbona ntandashe mpita ngenda ubwo intera hamwe nazo inyinshi zari zikurikiye ibyo byo kurya ngo zigemure zasaga n'izihunduye zivuye mu nzira ndongera ndanyaragaza ubuyira bwo ku cyuzi ndazamuka mbona ngeze mu rugo aho naho imana iramfasha mbona ndaharenze rero uwo munsi nari ngezeho nibwo baje kutubwira ngo nitwitegure tugende twegeranye utuntu dushoboye gutwara inkotanyi twegeranyiriza mu rugo rumwe hari nka saa 11 baratubwira bati mwe muretse hagera akabwibwi mu by'ukuri imana yabakoresheje ibintu bikomeye na bake twasigaye ntekereza ko iyo bataza murumva ko baba baraduhorahoje bakarangiza rero nibwo baje kuturundanyiriza muri urwo rugo abo muri karitsiye bose kandi barundanyaga abantu bose ntabwo bari bafite ivangura
cyane ko habaga hasigayemo nabitwa abatutsi bake cyane bashoboka badushyira hamwe umugoro ugeze turongera turikorera abo basaza bacu bari abasore n'abandi bari bafite ubuzima babajyana gutwara abana bamwe bari bavanye mu myobo hano hasi munsi ya sezike hari hari ikindi cyobo bari barataye mu abantu ari bazima bakajya bafata amabuye bakabakubitiramo bamwe barapfa abandi baba ntibanugonotse babakuramo basaza bacu barabaheka bari bazima abandi abasirikare barabaheka ndetse uwo munsi nibwo twongeye kubona ibintu bikomeye ku buzima tureba ibikomere abo bantu bafite mu by'ukuri twebwe Imana yaturinze mu buryo butangaje niba ariko yari yarabonye umuhangayiko w'ubuzima twabayemo ikaturinda icyo kintu ariko natwe nyuma twaje kwambuka tugera hano ku irebero baratubwira bati nimujya mubona igisasu mujye mukusha tukabona umuriro uratse uvuyemo Kigali tugakusha bikagwa nka hariya twaharaye ijoro rimwe baradukomezanya mu rubirizi tuhamara nk'icyumweru kimwe baradukomezanya ikabuga aho imirwano yari yararangiye nyuma nibwo tumaze kugaruka twahamaze nk'ukwezi kumwe mu kwezi kwa munani twe twagarutse muri uyu mujyi wa Kigali inkotanyi zimaze gufata igihugu turi mu bantu ba mbere bageze muri uyu mujyi wa Kigali turawugendagenda tuhasanga imirambo myinshi myinshi imbwa yariye abanyarwanda bapfuye urupfu rubi abatutsikazi bagize urupfu tutarabona twari ibinya ntawariraga ntaki nibwo twaje kumenya yuko yafamiye papa hahandi nize mu rutobwe bose bashize bapfuye urupfu rubabaje kuko bo nabo ni abantu bari barakiriye gupfurumva nyigo kurehoraga bitubwira barabarundarunze babashyira ahantu hamwe barabashorera babajyana ku ruzi rwa Nyabarongo ngo bagezeyo njya nibuka akakobwa kamwe tungana niko bambwiye amateka yako kuko kahise kinaga mu ruzi kabonaga imipanga n'ubuhiri baravuga bataba abantu niba bakomeza kuducikamo gutya barajya mu mazi bazoge babeho bakajya babafata bakabakata amaboko bakabakata n'amaguru bagenda babaruha twari dufite y'abana njye tuvukana nabo papa yari yarajyanye babiri batoya bo mu rugo bajya bambwira amakuru twari dufite mu gakobwa keza cyane wajyaga bavuga ngo sana Bikira Mariya mu kigo umwe waho hafi ku ruzi aragakunda cyane aravuga ati akakana ntabwo mwakica mukansigire nzerekana uko abatutsi basaga iyi mvugo yakoreshejwe ahantu henshi kari kageze nk'imyaka 12 akana akajyanye gahita gakura gasaza ke barajyana mu kujyana birangira bavuze ko batakwihanganira gusiga umuhungu babatwara bose barabishe bamera nk'abahanaguye umusozi haje kurokokamo data wacu babiri nabo ngo babatorotse bariruka nk'abageri Kabgayi nibo twaje kubona ariko nabwo mu kugaruka batashye umwe ntiyahamaze icyumweru kimwe bahise bamuroga sinzi tuzi inzira bakoresheje bahageze abaturage babereka ko babishimiye bahita bamuroga nawe nyuma y'icyumweru kimwe muri uko kwa munani hafaho ahita hagwa famiye barayirangiza famiye barayiroha ngira ngo n'uwo data wacu twashoboye gushyingura n'undi mukobwa umwe n'abandi bana babiri nabo cyakora batarongeye birukanka gutyo ngo badata wacu barabagarura ngo baze bapfane n'abandi barabacika nibo bitwa ko basigaye muri iyo famiye uwo data wacu muto yahise apfa hasigara uwo ngubu umwe wari ukuze umugore we n'abana batandatu bose bari babishe babarangije ahasigara ku musozi yabona ko nawe ari ntaho asigaye kubera iyo kese yari ibaye ya murumuna we bari bishe ariko nyina arahaba arakomeza Imana iza kumufasha arongera arashaka arabyara natwe twaraye Kigali turakura turashaka turugira amafamiye Imana iradufasha twongera kwiyubaka twongera kuba abantu bakomeje dukomeza mu nzira y'agakizana n'uyu munsi dushime Imana yaturinze ikadukomeza ikatwubakira imiryango ndumva twagarukiraho Imana ibahumugisha murakoze cyane.